bagiye kubasuhuza kandi tubifuriza umugisha wa Nyagasani. Nk'ibisanzwe tuza buri gihe tuzanye amakuru aba adasanzwe, amakuru butakura ahandi, amakuru kandi aba yakoranywe ubushishozi, dufata umwanya uhagije kugira ngo tujye kuyashaka tuyasesengure mbere yo kuyabagezaho. Ngayo ngo twagiye rero, ngira ngo bakunzi bacu abari abone cyangwa se abashe kubona amakuru yacu uyu munsi wose, mwabonye ko hari ifoto twabahaye yari isohotse mu rugwiro tuyinyomoza tubereka nyine ko ibyo bakoraga, bakatwereka umuntu bari kuvuga ariko hariho amakara yose ari muri sare nk'uko bisanzwe, ukabona hibereyemo ibinyuguti n'ibikatuni. Ubwo muri kino gicamunsi kuri ino nyuma ya saa sita, ubwo bihutiye kutunyomoza rwose, none batwereka ngo Perezida wa Repubulika yayoboye inama ngo imuhuza n'abamugaragiye mu rwego rwa mu byerekeranye n'Union Africaine. Noneho rero ntibisanzwe twese tujya kure, duhera kubiriho tukanabibereka. Hari byinshi tuba dufite twavuga twagira, ariko kubera ko ikintu cyose kubasha kwereka abantu hari ishobora gufatwa nk'ikinyoma, hari ishobora ngo wahimbye, ariko tugerageza kuzana amakuru twitwaje n'ibimenyetso kugira ngo no kwirebera gusa ikimenyetso bibe biguhagije kumva inkuru 80% tutanavuze. Reba kuri ifoto ya profile, mbere yo gutangira kuyivugaho ndabahamagarira kujya kuri Twitter. Kandi nkibutsa ko ibintu bibera kuri Twitter byinshi, nyabuneka mujya kuri Twitter muzasanga byinshi. Ubwo iyo foto iri kuri Twitter ya Televiziyo y'u Rwanda, kuri Twitter ya Presidence ya Repubulika y'u Rwanda, itegereze neza iyo foto. Reba urabona ko harimo ekara ebyiri, reba amaguru yazo, imwe iteretse iruhande rw'iyindi. Ukimara kubibona ko imwe iteretse iruhande rw'iyindi, hari ikindi kintu ubone. Urabona ko abantu bari muri ekara ya mbere bose bari muri ekara ya kabiri, havuyemo umuntu umwe. Hari umuntu umwe utari uri kuri ekara ya mbere ariko kugaragara kuri ekara ya kabiri, kandi mukabona ko ubundi yandi mashusho yose ari identique. Ifoto iri muri ekara ya mbere nayo muri ekara ya kabiri, poster buri kintu cyose ni ekara imwe kwerekana ibintu biri kuba icyarimwe ahantu hamwe. Noneho ekara ya kabiri atandukanye n'iya mbere nuko hari umuntu bongeyemo, uwo muntu bamusimbuza ubundi nashyizeho utumenyetso utuzero tw'umutuku. Ushobora kwibaza uti biroroshye kuryibaza kameme, uti none se ko image ya mbere n'iya kabiri byose bisa, uretse ahantu hamwe bakuyemo umuntu bagaterekamo, ahandi bakuramo undi bagaterekamo undi, ibyo bishatse kuvuga iki? Ubwo nabandi bavuga ngo murahimba, murabeshya, Kagame ntiyapfuye, arahari kandi yarazutse. Ndagira ngo babwire ngo aho ngaho bari gusubiza ibyo nyine twavuzeho mbere yuko donc nta ekara ibyo biri muri ekara bitandukanye n'ibyari biri n'igikorwa cyari kiri kuba mu makuru yacu ya mbere yahise. Ubwo rero ubwoba, ubwenge buke, igihunga turakubita tukanoza. Ubwo murabona ko bibagiwe bashyiramo Paul Kagame kuri ekara imwe ariko bamwibagiwe kuyinda ko iyo image ya mbere yariyo. Iyo ya kabiri rero bazakuramo ufaki wa Afrika bashyiramo bashyiramo Paul. Mubona ko atari ku ya mbere, ariko nako abandi bose uretse ako konyine niko konyine kahindutse. Ariko bibagiwe ubwenge bukeya, ukunanirwa, bashobora gushaka kumba bakamuhanamo akumba muri abo bandi, akaboneka muri ekara ebyiri. N'uwa Union Africaine akaboneka muri ekara ebyiri, ariko ntabwo ekara ya mbere ya kabiri bahise bateramo agafoto Kagame bagaterekamo. Kandi muri ibintu byose ni kimwe, ako niko konyine bahinduye, baterekamo agafoto kugira ngo twereke ko nawe ngo yari arimo kuvuga, ariko ubwoba n'ubwenge buke mubona ko cyese utabibonye kandi ubwo ufite ikibazo. Ubwo ikindi navuga cyaba kirenze aho ngaho, ubwo n'ubundi ntacyo wakumva, haba hari ikibazo. Ubwo ikibazo cya kabiri, icyo benshi bifuza kumenya kandi bibazaga muri iyi minsi bati ninde, natwe twarakibajije, ninde uyoboye u Rwanda, ninde uri gutegeka igihugu cy'u Rwanda? Nkuko bisanzwe muratuzi ni igisovu kibuye, tujya gushaka amakuru, ushobora gufata iminsi, ushobora gufata ibyumweru ko ayo makuru tuyageraho. Ubwo dore izina ry'umuntu uyoboye u Rwanda, umuntu wasimbuye nyakwigendera Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ni umugabo bita Vincent Biruta, wahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ubu akaba ari uyoboye u Rwanda, agahagararira u Rwanda mu mahanga, akakira amadelegasiyo yose y'abanyamahanga ari mu gihugu mu izina rya Presidence. Bishatse kuvuga ngo nkuko mwitoza twarimo amakuru twayabonye avuga ati ko ntabwo twabeshya byabaye ngo tujya kwegera abanyamahanga, abanyarwanda bo muri ntatira indahiro nzabambwe, n'ufite amakuru agerageza guhigima gusa. Muri ngo twagiye mu bahagararira, twageze muri guhura n'umwe mu bahagararira ibihugu bya mu Rwanda, uherutse no gushyikiriza impapuro zimwemerera guhagararira u Rwanda muri uyu mwaka mu gihugu cy'u Rwanda. Niba batubwiye ati erega abadiplomate bose bo mu Rwanda bazi ko Perezida Kagame adahari, ati n'ikimenyimenyi
n'uburenganzira bwo guhagararira ibihugu byacu mu Rwanda twabushyikirije Vincent Biruta kuko niwe nyizina rya perezida wa repubulika. Tubisaba badusabye ko tuzabidepoza kuri perezida nk'uko biteganywa n'amategeko, ariko ku munsi wo kudepoza amadokima twakiriwe na Vincent Biruta tujyana ikiganiro, arongera atubwira ati ngaho ujya kuverifiya, mujye kuverifiya urebe umuyobozi wo mu Rwanda hano nababizi, ushake umuntu w'umuyobozi mu Rwanda uyu munsi ushobora gufata indege akava mu Rwanda akagenda. Ati uretse Biruta wenyine ushobora gukora urugendo akava mu Rwanda akagenda, nta wundi. Icyo ni ikimenyetso cya mbere. Ikimenyetso cya kabiri kiri mu makuru twari twabahaye imbere ya Musenyeri wa Kiliziya Gatolika w'Ibyumba, atubwira ati we nubwo ari Musenyeri bamubujije no kujya kwivuza, ati kubera ko nta muyobozi wundi ushobora gusohoka mu Rwanda uretse Vincent Biruta. Niwe utanga order, niba atatanga itegeko, ariko niba uri ku bushorishori bw'agatsiko bwa groupe, ntabwo avuze agatsiko, yavuze ati groupe, niba uri kuri komandoma ya groupe iyoboye u Rwanda mu gihe cya none. Aduha ibimenyetso byinshi nyuma y'iperereza ryimbitse, niko kubazanira aya makuru. Dore perezida uyoboye u Rwanda mu gihe cya none ni Vincent Biruta. Ababyemera abatabyemera ni uburenganzira bwanyu, nkabahamagarira namwe gukora iperereza ku ruhande rwanyu. Bisobanukiwe ntabwo tubapakiramo ibintu, tubafungurira nk'inzira, rero mpamvu tubereka ibimenyetso buri gihe, tukabwira ibintu biba biri kuva kugira ngo namwe no mujye kwishakira mushire impungenge, tubabwira ibintu ngo mwumve ni igisovo bivuze buriya bivuze, niyo tubaha ibimenyetso ngo jya kwishakira, tukakwereka aho ujya kureba, tukakwereka kujya kuri Twitter, tukakwereka jya hariya kugira ngo sura kanaka, kugira ngo ayo makuru ubwawe uyigerereho. Ngayo ngo ubwo bitangira bikomeza byacu, turacyahari, tuzakomeza kwagiserera kandi ndajya mare impungenge z'abavuga bati erega gatuza zakomeza dusigamira kugeza nk'uko ushizemo. Aya muhumure cyane, ntabwo u Rwanda n'Imana byicaye, amahoro azaboneka, ibintu bizahinduka. Ikintu cyose iyo uteye imyaka kugira ngo igere igihe cyo kwera, hari igihe hagatangira kwica. Bivuga ngo nubwo ufite icyizere cy'uko uzasarura, ntabwo bikuza kugira inzara mbereho yuko byera. Mushonje muhishiwe. Yari Gisovu Kibuye TV. Ciao ciao. Bakunzi ba radio televiziyo Gisovu Kibuye, twongeye kubasuhuza kandi tubifuriza umugisha wa Nyagasani. Nk'ibisanzwe tuza buri gihe tuzanya amakuru abadasanzwe, amakuru utakura handi, amakuru kandi aba yakoranywe ubushishozi, dufata umwanya uhagije kugira ngo tujye kuyashaka tuyasesengure mbere yo kuyabagezaho. Ngayo ngo twagiye rero, ngira ngo bakunzi bacu abari abone cyangwa se abashe kubona amakuru yacu uyu munsi wose, mwabonye ko hari ifoto twabahaye yari sohotse mu Rugwiro tuyinyomoza tubereka nyine ko ibyo bakoraga, bakatwereka umuntu bari kuvuga, ariko hariho ekara yose ari muri sare nk'uko bisanzwe, ukabona hibereyemo ibinyuguti n'ibikatuni. Ubwo muri kino gicamunsi kuri ino nyuma ya saa sita, ubwo bihutiye kutunyomoza rwose, noneho batwereka ngo perezida wa repubulika yayoboye inama ngo imuhuza n'abamugaragiye ngo mu rwego mu byerekeye na Union Africaine. Noneho rero ntibisanzwe, twe ntabwo tujya kure, duhera kubiriho tukanabibereka. Hari byinshi tuba dufite twavuga twagira, ariko kubera ko ikintu cyose ari kubasha kwereka abantu, hari ishobora gufatwa nk'ikinyoma, hari ishobora kuvuga ngo wahimbye, ariko tugerageza kuzana amakuru twitwaje n'ibimenyetso, kugira ngo no kwirebera gusa ikimenyetso bibe biguhagije kumva inkuru 80% tutanavuze. Rero kuri ifoto ya profile, mbere yo gutangira kuyivugaho, ndabahamagara kujya kuri Twitter. Kandi nkibutsa ko ibintu bibera kuri Twitter byinshi, nyabuneka mujya kuri Twitter muzasanga byinshi. Ubwo iyo foto iri kuri Twitter ya televiziyo y'u Rwanda, kuri Twitter ya Presidence ya Repubulika y'u Rwanda, itegereze neza iyo foto. Reba urabona ko harimo ekara ebyiri, reba amaguru yazo, imwe iteretse iruhande rw'iyindi. Ukimara kubibona ko imwe iteretse iruhande rw'iyindi, hari ikindi kintu ubibone. Urabona ko abantu bari muri ekara ya mbere bose bari muri ekara ya kabiri, havuyemo umuntu umwe. Hari umuntu umwe utari uri kuri ekara ya mbere, ari kugaragara kuri ekara ya kabiri, kandi mukabona ko ubundi yandi mashusho yose ari identique. Ifoto iri muri ekara ya mbere nayo muri ekara ya kabiri, poster buri kintu cyose ni ekara imwe kwerekana ibintu biri kuba icyarimwe ahantu hamwe. Noneho ekara ya kabiri atandukanye n'iya mbere, nuko hari umuntu bongeyemo.
uwo muntu bamusimbuza uwundi nashyizeho utumenyetso utuzeru tw'umutuku uti ushobora kwibaza uti biroroshye kuryibaza kameme uti none se ko imaje ya mbere n'iya kabiri byose bisa uretse ahantu hamwe bakuyemo umuntu bagaterekamo hano bakuramo undi bagaterekamo undi ibyo bishatse kuvuga iki ubwo nababa ndavuga ngo murahimba murabeshya Kagame ntiyapfuye arahari kandi yarazutse ndagira ngo mbabwire ngo aho ngaho bari gusubiza ibyo nyine twavuzeho mbere yuko ntadoke ntayekara ibyari biri muri ekara bitandukanye n'ibyari biri n'igikorwa cyari kiri kuba mu makuru yacu ya mbere yahise ubwo rero ubwoba ubwenge buke igihunga turakubita tukanoza ubwo murabona ko bibagiwe bashyiramo Paul Kagame kureka rimwe ariko bamwibagirwa kuyinda ko iyo image ya mbere yariyo iyo ya kabiri rero basakuramo ufaki wa Afrika bashyiramo Paul mubona ko tayari ku ya mbere ariko nakabandi bose uretse ako konyine niko konyine kahindutse ariko bibagiwe ubwenge bukeya ukunanirwa bashobora gushaka kumba bakamuhanamo akumba muri abo bandi akaboneka muri ekara ebyiri n'uwo wayimwe Afrika nakaboneka muri ekara ebyiri ariko ntabwo ekara ya mbere ya kabiri bahise bateramo agafuka Kagame bagaterekamo hari muri ibintu byose ni kimwe ako niko konyine bahinduye baterekamo agafoto kugira ngo twereke ko nawe ngo yari arimo kuvuga ariko ubwoba n'ubwenge buke mubona ko